Na nyina, njye nta kintu ndi buvuge. Uri umwana wanjye, uri umwana wanjye. Winkora. Uyu ni umwana wanjye we. Utamenaho inzoga, utansembura. Ubundi mwebwe muzira bimereye neza. Abantu, reba igihe abantu baba bahereye bakwirukankaho. Munyirukankaho ndi igiki? No, reba imvura iri kunywa, waje gufata witsirika ahangaha, ubona ko mama wawe atagukeneye. Mundeka we, ndakuzi wowe uri inde? Ndi mama wawe. Uyu ni nyoko. Ndi mama wawe. Nzanira udufege dutatu hano. Sawa, uryake nturyake, uwisi itarakaranga ibikimushakira ibirungo, nturi kwikora gutyo ugafata ugasiragiza nyoko gutya. Ubwo nimba musigarana, nimba uri mu mujyane, nimba ari uri buguma nangaha nawe, ntago mbisi. Nyagije imvura, inzoga aracyanywa n'ibiki byose. Urebe uko mbaye. Avunnye umubyeyi we intoki. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Mwabantu mwe, nakoze urugendo rurerure, nakoze urugendo rurerure. Murabizi ko tugomba kubana mu nzira zose, zaba izoroheje ndetse n'izikomeye. Nakoze urugendo rurerure rero, ndagira ngo tubane muri iki gikorwa ngiyemo. Uyu mumama mwarabonye ejo bundi ko yabonye umwana we, ariko bikarangira umwana we aducitse. Mu by'ukuri ntabwo twahagaze cyangwa se ngo tubirenze amaso, ahubwo twafashe umwanya turavuga ati umwana tugomba kumushaka tukamubona. Twiriwe tumushaka kuva mu gitondo kugeza na magingo aya ngaya. Murabona ko Tukimushaka. n'imvura iri kutunyagira, umubyeyi arababaye, ibintu byose byanze, kurya ntakiri kurya. Ubukwe buri ejo bundi, akeneye kujya i Cyangugu akajya kureba ubukwe bw'umwana we cyangwa se akajya gushyingira umwana we, ariko ntabwo ashaka gusiga uyu nguyu murumuna we hano i Kigali. Mu by'ukuri ntabwo tuzi ahantu ari, gusa twari tugeze hariya haruguru ku muhanda, baraturangira ngo uyu mwana ngo bamubonye ngo yinjira mu kabari ka hano hepfo. Tumanutse hano mu bikari, turavuga duti reka tugende turebe ko tuhamubona. Mu by'ukuri reka tujyane, nitugira amahirwe turahamubona, ubwo ngubwo nitutamubona turakomeza dushakishe. Imana ni byose. Turamubona. Ariko gahunda ni ukumubona, umwana agasubira mu rugo. Sinzi ikibazo uriya mwana afite, nimba baramuroze, nimba byaragenze bite. Umwana nimba nari ngize amahirwe nkamubona, namara kumubona nkamuhuza na mama we, namara kumuhuza na mama we ariko akanga kutwemerera ko tugomba kugira ute, akanga kutwemerera ko tugomba kugira ute, kujyana mu rugo, ni ikibazo gikomeye Imana cyane. ibishaka turamubona, ko batubwiye ko yarengeye epfo iyo ngiyo. Uyu mubyeyi mubona, mw'abantu mwe, afite agahinda gakomeye. Uyu mubyeyi afite agahinda gakomeye, umwana we ntari kuboneka. Murabona imvura yiriwe tunyagira, ibiki n'ibiki. Mudusabire rwose, mudusabire turebe ko umwana twamubona ku bw'amahirwe. Nitugira amahirwe turamubona, ariko ndabizi neza ko ikintu cyose ushyizeho umuhati cyangwa se ushyizeho umutima kiragira ute, kiraboneka, kuko umwana twamushakishije, nakubitirije, narebye hasi, ndeba hejuru, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, ahantu hose nashakishije umwana ndamubura. Ariko ndavuga ngo ngomba kubikora, umubyeyi agasubira mu cyaro agize ute, ameze neza, yishimye. So rero reka nkomeze mushakishe. Bandangiye ngo kari mwaha ngaha, sinzi ahantu ari, nimba ari hano haruguru, nimba ari hano hepfo, nanjye ubwanjye ntago mu by'ukuri nzi ahantu. Wenda twanyura na hariya hose. Hese hariya hepfo, mukecuru, urabona atari mu bihuru, hari ahantu urajya kureba yiki? None se ko anshize akirukanka, wenda yagiye kutwihisha ubusa, umuntu yagira. Ntabwo ushobora kumenya ngo ari hehe. Aka kabari ni kanini bihagije. Aka kabari ni kanini, umuntu ukajya mu kabari. Aka kabari ni kanini bihagije, sibyo? Aka kabari ni kanini bihagije, ntabwo wamenya ngo yaciye he, ese yanyuze ibyo bintu byose ntabwo wabimenya. Ahubwo ikintu dusabwa nyine ni ukumushakisha. None nta na mucoma byibuze cyangwa umuntu ukora ahangaha ndi kubona hafi ahangaha ku buryo namubaza? Hariya hepfo n'aho bicara ndi kuhabona, hariya haruguru umenya ari amarogisi. Umuntu w'umugabo wirukanka ajya. Eh? Wabonye umuntu w'umugabo wirukanka agiye fara. Ajya hariya hepfo se? Hariya hepfo se urabona hari umuntu uhari? Reba neza, urabona hari umuntu uri kuhabona hariya, mukecuru? Mbonye Reba. abantu b'abagabo birukanka bagenda. Hariya hepfo nta muntu uhari. Eh. Eh? Nta muntu uhari hariya hepfo, nta muntu ndi kuhabona. Nta n'umuntu yabona. Ariko reka nkwereke rero, sibyo? Reka dupfe kugerayo turebe ko tumubona byibuze, sibyo? Nta muntu yabona n'aho ayobora. Gasani mana, wayoboza hese? Sinzi nimba n'amarogi yabo aba hano hepfo, hano naho nta muntu wahabona byibuze ngo ubashe kuba wamubona, wamubaza, urumva? Wakanganye tukakubaza papa. Umva yewe. Abantu nta muntu wagufa. Ni Kigali nuko bimeze. I Kigali buri wese aba areba ibye, ibitamureba ntabwo abireba. Buriya na bariya gupfa kubabona biragoranye. Tugende tumushakishe. Ni abantu mwe ibi bintu. Imvura nyine iratunya. Mama, ndamubonye. Itonde atambona, itonde atatubona agahita yirukanka. Ndamubonye. Ngwino. Njye ndamubonye, dore nguriya. Dore ari kunywa itabi none izina ry'Imana. Dore nguriya njye ndamubonye. Ahubwo oya itonde tugende gato. Dore nguriya, dore nguyu niwe byanze bikunze. Dore nguyu rwose. Dore si nguyu se. Dore nguyu rwose. Dore nguyu. Sharo. Dore nguyu, si nguyu. Dore nguyu. Dore nguyu. Sharo. Usiga umwana itabi. Mwana wa shangwe. Ntacyo ndi buvuge njye mw'abantu mwe murabona. Mwana wanjye yewe we. Murabona uno mwana, sibyo? Murabona uno mwana na nyina, njye nta kintu ndi buvuge. Mwana wanjye. Mwana wanjye. Mwana wanjye. Mundebere mw'abantu mwe mumbare mundebere. Yewe ntabwo binwa mwana wanjye we. Asiga mwana wanjye. Mwana ubu nta soni ufite zo gutumuranya kwa itabi. Nta soni ufite zo gutumuranya kwa itabi. Nyine nta soni ufite zo gutumuranya kwa itabi. Umva ndi kubaseka cyane. Uyu ni nde se? Uyu uramuzi? Uranze? Uyu uramuzi se? Sindi mama wawe kuko sindi mama wawe. Shara mwana wawe. Uyu muntu uramuzi? Jya uranze ariko jya uranze mwana. Uyu muntu uramuzi? Uri gufatanya kukamutumura itabi. Uri gufatanya kukamutumura itabi. Reba n'itabi utumure kuri nyoko. Mw'abantu ubu ngubu uku ni ukubyara cyangwa ni uguherekeza abana. Wakihanganye mama, mwegere njye ntacyo ndi buvuge. Urafata reba nk'amazi umennye kuri nyoko. Reba nk'amazi umennye kuri nyoko. Reba nk'amazi umennye kuri nyoko. Utamenaho inzoga, utansembura. Abantu reba igihe abantu baba bahereye bakwirukanka. Munyirukankaho ndi igiki cyane. Reba imvura iri kunyagira. Ndabazi. Ntabwo muzi. Ntabwo nkuzi wowe urinde. Ndi mama wawe. Ndi mama wawe. Ntabwo nkuzi. Yo. Ndi mama wawe. Oya ntabwo nkuzi. Ni mama wawe. Umukobwa yarasaze n'izina ry'Imana. Uyu nguyu ntabwo ubona ko ari umwana, ari nyoko. Ni mama wawe. Uyu nguyu ntabwo ubona ko ari nyoko. Ase uzagira ubwenge ryari? Winkurikira. Oya mbwira uzagira ubwenge ryari? Murebe imvura muri kunyagiza. Nose urabona mama wawe atari kumunyagira. Wakumvisha mama wawe mukajyana. Shara umwana wanjye. Uyu mukobwa ubu ntabwo yasaze koko mw'abantu. Niko. Ntabwo ngubu ntabwo wasaze. Mufate tumujyane. Wakumve mama wawe mwana. Wakumve mama wawe. Oya wakumve mama tangiye uriko ugufatanya kukamumenaho inzoga wanjije. Wakumve mama wawe. Ubu ngubu waje gufata witsirika ahangaha ubona ko mama wawe atagukeneye. Ndi mama wawe. Uyu ni nyoko. Ndi mama wawe. Hasi ubu ntabwo wasaze. Ufate umujyane. Niko. None se umva wafashe nyoko mpa. Yeki? Uwo ni mama wawe ariko. Wamwumviye mwana. Mwana wanjye mwana nkufate mwana. Wakumviye mama wawe mwana. Wakumviye mama wawe mukagenda. Ntabwo ngera kuki. Wakumviye mama wawe. Urase wakumviye umukobwa ntashaka kunyica. Ubu ntabwo ubona kuko ukwiye kukumvira nyoko. Ubu ntabwo ubona ko ukwiye kumvira nyoko. Niko, ntabwo ubona ko ugomba kumvira nyoko. Mwana wanjye yasinze. Muzajya muzira abimereye neza. Mwana wanjye ari mu kabari yasinze. Reka nkwereke rero mama, sibyo? Reka nkwereke, sibyo? Uyu mukobwa urabona ko none ntari no kukumenya. Ibi ngibi izi ni imbaraga z'inzoga n'iz'abadayimoni. Uyu mukobwa nta kintu wamumarisha, nta gusa wamujyana yameze gutya koko. We nzanira kandi gafege hano. Uyu mukobwa hari ikintu wamukoresha koko. Itabi ryaramwishe, inzoga zaramwishe, ariko si umwana wanjye koko. Ase Sharo, niki kiri kugutera gukora ibi bintu koko? Niki kiri kugutera gukora ibi bintu? Rero yambaye rinete nta natureba, nta nubwo no kutureba. Wa barumbwire niki kiri gutuma usiragiza nyoko gutya kakagenda? Yababa we. Sharo, uzi ikintu kibaho? Wanyemereye mwana wa. Sharo, uzi ikintu kibaho? Barabanga akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Ibi ngibi uri kuyikora unyagiza mama wawe imvura ingana gutya. Nzanira udufege dutatu hano. Sawa, uryake nturyake. Uwisi itarakaranga ibikimushakira ibirungo. Nturi kwikora gutya ugafata ugasiragiza nyoko gutya. Sharo, umwana wambabare. Mama rero ngereka nkwereke, sibyo? Umwana wawe nguyu ndamugushyikirije, sibyo? Ntabwo imvura iri bukomeze inyagira gutya, ndi kurwana n'umuntu utumva. Ubwo niba musigarana, nimba uri mu mujyana, nimba uri buguma nangaha nawe, ntago mbisi. Mwegere winginge, nugira amahirwe arakumva. Nagira amahirwe arakumva. Urabona se, ubona se katari kuguhunga. Ngiye rero ndigendeye. Mwabantu mwe nta rubanza, sibyo? Uyu mukecuru sinzi nimba umuntu arapfa we, arapfa. Wakihanganya se basi utaguye ko mu izi nzoga zose wazinyweye. Reka nkwereke rero mama, reka nkwereke, sibyo? Ngewe reka ngende, uyu mwana nasubiza ubwenge ku gihe azakumvira umujyane mu rugo, sibyo? Urabona umuntu wasinze bigeze aha ngaha sibwo wamujyana. Reka twigendere, noneho asigare mu bye tumucunge, nasoza kunywa inzoga ze cyangwa se amaze kuba muzima tuzagaruke tumurebe. Mwabantu mwe nta kindi nakora, ntabwo ndi bumushyire ku mutwe ngo mujyane, anyagije imvura, inzoga aracyanywa n'ibiki byose, avunnye umubyeyi we intoki. Nta kundi mama, reka tugende, uyu mukobwa mwihorere. Bayi mwabantu mwe ndabakunda, uyu mukobwa ngiye mukuyeho n'amaboko kwanza. Sharo, ubwo ndagusize koko mwana. Ndagusize Sharo. Ndagusize. Mwana ni agahinda nazibagirwa. Navuze ndabiyamye, nge ndi umwana wawe byari. Uzagwama aho ngaho. Uzagwama aho ngaho Sharo, ni agahinda ntazibagirwa Sharo, mwana wanjye we, ariko mama ngwino twigendere mwihorere. Wagize se ngo uwisi itarakaranga ibikimushakira ibirungo. Ibyo byose yikora, ibyo byose wigira bizarangira. Reka twigendere nyine, ubwo namara gusinduka aharenda biri bushoboke, reka tumwihorere. Reka tumucungire aha ngaha, ubwo nibikunda nuko nibitanakunda basi. Ntari businzire hariya se? Hari n'ibimureba by'abasore bikaza kumutwara. None se urabona abundi ari muzima uriya? Ese nta basore bahari baze kuza kumufata bakamwangiza. Icyo nacyo nyine ni ikibazo umuntu yakibaza. Bakamufata bakamwangiza umwana wanjye. Yo yasi. None se mwereka twicara ngaha rero dutegereze kuzimushiramo, turabigenza dute? Kamera makuru, kamera twebwe tumutegereze, kubw'amahirwe nutugira amahirwe birakunda, nibitanakunda ubwo ngubwo nta kundi. Sawa.